Yes, reka tubifurize igitondo cyiza, nshuti bakunzi ba Radiyo Ishingiro ndetse n'abatwumvira ku murongo wa Radiyo Ishingiro Sport. Nizere ko mumeze neza cyane aho muherereye hose, haba bari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Turavuga mu bihugu bigiye bitandukanye mubasha kudukurikira. Njye ndi Alphonse Nkundamuro cyangwa se Alpha, ndi kumwe na mugenzi wanjye Eliel Ragena. Eliel, igitondo cyiza. Igitondo cyiza, Alphonse. Umeze neza? Oya, ameze neza, ndashima Imana rwose. Ibintu ni sawa? Ibintu ni munange, meze fresh sa. Yes, birumvikana abakunzi bacu baba bategereje amakuru tubagezeho ya siporo. Ndetse reka tubanze dushimire abantu rwose bakomeje kutwereka umutima wo kudukunda ndetse umutima banyurwa n'ibyo w'urukundo dukora. Bavuga ati bano bagabo ibyo bakora rwose ni iby'ingenzi, kandi kuko n'umusaruro turimo kugenda tuwubona. Oya, ni byiza, abakunzi bacu, cyane cyane abadukurikira kuri YouTube channel, abadukurikira kuri FM, bose ni ab'agaciro. Urabona ko rwose ibintu biri kugenda neza, ariko bakomeze banaze bakore subscribe, bakore ama share n'ibindi bigiye bitandukanye. Natwe turakomeza kugenda tubahereza amakuru agiye agezweho mu mikino. Yes, Eliel, nk'uko bisanzwe reka duhere mu ikipe ya Rayon Sport. Tumaze iminsi tutayivugamo, twibanda ku ikipe ya APR, nubwo APR nayo tutari buyirenze, nayo turi buze kwigarukamo, ariko ikipe ya Rayon Sport ubu tuvugana bategereje umutoza Lotfi, twavuga ko yagiye mu karuhuko kugira ngo agaruke mu cyumweru gitaha. Ikipe ya Rayon Sport ishobora gutangira igerageza ry'abakinnyi, abo basigaranye ndetse n'abandi bazaba baje mu igeragezwa. Ni Rayon Sport igiye kuzana agashya ko kugerageza abakinnyi. Oya, ariko ntabwo ari ubwa mbere, siko bisanzwe se? Oya, ni ibintu bisanzwe. Usibye Prince wasinye, abandi bose bamwe bagiye kuza. Ikipe ya Rayon Sport igiye kujya nta ibanza nubwo ari benshi, ntabwo ari benshi. Abenshi ni abanyamahanga ugereranyije n'Abanyarwanda. Ikipe ya Rayon Sport iri gushaka, bamwe barayigoye, barimo umuzamu Nicolas Sebwato ndetse na ba Rushema Chris. Ariko Rayon Sport urabona ko hari bamwe byamaze kurangira, bamaze no kumvikana, igisigaye ni amafaranga. Rero Rayon Sport ntibazajye bumva tuvuga ngo ni abakinnyi bagiye kuza gukora igeragezwa. Nibyo, ku ruhande rumwe twavuga ko ari byo, kubera ko Rayon Sport ntabwo ifite bwa bushobozi ku buryo yajya guhangana ku isoko ry'aya makipe akomeye. Ariko nayo yagura pe, yagura. Yagura yego, niho wenda bipfira. Rayon Sport, Eliel, igenda ikazana umukinnyi kandi yamurambagije mu afari nganye baje gute? Nabo bara, ariko se witeze yuko yakora ibyo yakoze? Ariko yarabikoze. Yarabikoze. Wewe wenyine rega, none se kwanza reka tuvenda kuri Rayon Sport y'ejo bundi. Ba Fata Bofisi Rayon se. Sport yo mu myaka yo hambere, Ba Sashiri. Bimenyimana Bonne, Bimenyimana Bonfils Kareba. Fata Rayon Sport yaguraga ba Hami Diarra. Cedric. Vuga Rayon Sport yaguraga ba Hami Cedric. Ba Kasirye. Abo urabazi, ni Rayon Sport yagendaga Ba Pierre. Fata ba Tchabalala se. Si uba Oya, muvana mu Magaju Tchabalala se kumugura umuvanye mu Magaju ni igikuba. Ahubwo kirakomeye. Bamutaze ahangahe se? Ayo ariyo yose, ariko bari bamuguze. Yego nyine, ni bya bindi. Test. Oya rero barashaka nyine gusa Abedi nawe muri Rayon Sport, Abedi araza kongerera amasezerano. Bari bumwongere amasezerano. Baramwongerera amasezerano. Gahunda ya Abedi, ubundi Abedi bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport bifuzaga ko bamwongerera amasezerano, ariko abandi bakavuga bati Abedi ni umukinnyi mwiza, ariko nanone ntabwo twizeye guhozaho kwe. Bakavuga bati twajya gushakira no muri Polisi tukazana Mugisha Didier Tayici. Kandi ariko ku munsi Mugisha w'ejo yego nyine amasezerano. Nibyo ndi kukubwira, impamvu Abedi ashobora kongera amasezerano cyangwa se kongera gusinya amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Nuza Didier byarangiye ku munsi w'ejo yongereye amasezerano mu ikipe ya Polisi Polisi. y'imyaka Se wenyine kimwe na Zidane. Na Ndizeye Samuel. Na Ndizeye Samuel, abo bose bongera amasezerano bongera muri Polisi. Yego, muri Polisi. Ariko ni Polisi nanone itaraza ko bashaka abarimo Iyi ni ya ngeso dukunda kuvuga. Ni ya ngeso nyine. Kugura ariko umutoza utazi sinzi filozofi. ahantu nahuje amakuru mu kanya, birimo biravugwa ko umutoza witwa Eradi Robertinho. Adiri. Adiri ngo yarayaje. Adiri. Nanjye sinzona iyo kintu, nanjye nacyumvise. Ni ukuri. None Adiri aje gukora? Ngaje muri Polisi. Akaba aje, my God. None se ibyo yakoze muri APR no muri Polisi yazabikora? Adiri ariko ni umutoza mwiza. Kipe katandukanye riyeri. Oya, Adiri ni umutoza Nagisunika mwiza. ko zitandukanye. Ahaha. Ndabizi, ni umutoza mwiza. Ariko se ninde mutoza waje muri APR akaba mubi usibye umugabo Darko Novic? Navuga ko asa n'uwabivangavanze. Eriel, tutabeshye, ninde mutoza waje muri APR akagenda adatwaye igikombe? Oya, nawe. Ibikombe bya shampiyona ba Nawe Jimmy rwose. Mulisa barabibonye, nawe ari umutoza wa APR. Ibikombe bya shampiyona ni benshi. Reba n'uyu mugabo watozaga abana yakijyanye. Uri kuvuga se, uri kuvuga Didier Ndi se? kuvuga ntuza, Didier Ngungabo. Muri APR Bangabo wa Robert. Mu by'ukuri muri na ba APR Didier Bizimana. Ninde utaratwaramo igikombe? APR ngo ikibazo, ikipe ya APR ikibazo. Oya, wijya muri APR, turacyari kuri Rayon. Turacyari kuri Rayon Sport. Yego. Ahubwo reka tugaruke kuri Rayon Sport wa mugani, ibyo rero ndimo kuvuga nti, iyi Rayon Sport mu by'ukuri twari Rayon tugezeho. Sport abantu bari kuvuga ngo iracecetse, nibyo iracecetse. Guceceka kwayo ariko gufite nanone ishingiro. ni ikipe nanone ubuyobozi bwa Rayon Sport, niba ari Rutagambwa ubwo, avuga ngo we abantu bavuga ko hari ibibazo hagati y'ubuyobozi bwa Rayon ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport. Nyine ibyo bibazo biri muri Rayon Sport, uburyo bagenda babishyira mu itangazamakuru, aravuga ati: "Mwebwe ntabwo muri gushaka kubaka Rayon Sport, muri kuyisenya." Ati: "Twebwe yaba umutoza twamwumvikanyeho, kandi abakinnyi nabo tuzabazana." Ati: "Turi gukora ibintu byacu gahoro gahoro, audit barayidukoreye yararangiye." Ati rero, ati: "Ibyo mubireka." Ariko Rayon Sport nibyo narimereyeho, Biramahire Abeddy ashobora kongera agasinya andi masezerano. Prince we yarasinye nk'uko wabigarukagaho. Ni Rayon Sport iteganya kuzatangira imyitozo hakiri kare, kuko tariki 27 ku makuru ufite nuko aribwo bashobora kuzatangira imyitozo, ariko bakazayitangira abandi bakazaza nyuma, abo banyamahanga bari gushakisha bakazaza nyuma bagenda babajoininga kugira ngo bigende neza. Rero urumva ni Rayon Sport nayo utamenya ibintu byayo uburyo iri kubyubaka, ariko ni Rayon Sport nanone amakuru yandi ari kuvugwamo ni uko bagiye kumanza bagasinyisha abakinnyi bahawe imbere mu Rwanda, hanyuma umutoza akaza akabatoza, ariko bari gushaka n'umwungiriza we, kuko Lotfi yarababwiye ati: "Rwaka rero muramenye, muramenye rwose ntabwo byavamo." Rwaka yamaze no kugaruzwa mu ikipe y'abagore. Bafashije mu kugira ngo barebe ko batwara shampiyona, ariko biza kurangira Rwaka shampiyona yibuze, bari bamuvanye mu ikipe y'abagore. Ibyo ntabwo twirirwa tubigarukaho. Ni Rayon Sport mu by'ukuri nanone igiye kugarukamo umugabo witwa Fall Ngagne wari waragiye kwivuza. Urabizi ko yagize ikibazo cy'imvune mu mikino ya phase retour, nta mukino n'umwe yigeze akina, urabyibuka Eriyeri. Fall Ngagne rero mu by'ukuri yari yaragiye kuvurwa, yari yagiye kuvurirwa iwabo muri Senegal. Abaganga b'ikipe ya Senegal, équipe nationale, umuganga wa équipe nationale ya Senegal niwe wamwitagaho buri kamwe kose. Ubu rero hatagize igihindutse nawe mu byo kuwa mbere azagaruka atangira imyitozo yoroheje mu ikipe ya Rayon Sport kugira ngo shampiyona izajye gutangira ari fit. Rayon Sport sizaba ari choix nziza cyane Fall Ngagne nagaruka. Oya, Fall Ngagne we n'ubundi ni kuko ikintu n'ubundi cyiza niwe wari kuko kuba top scorer iyo aguma mu Rwanda. Ntabwo bishidikanywaho rwose. Buriya hari icyo buriya byari gufasha abareyo gukomeza kuri course y'igikombe. Cyane rwose, iyo Fall Ngagne Kuko umukinnyi atagira nk'uriya ukomeye. Yego. Cyangwa se nka Barcelona, urugero, ivunikishije nka Lamine Yamal, ikavunikisha Raphinha, ni akaboni kakarangiye, yakongera kurashya imigeri. Si ibyo kuvuga ngo ifite abandi bakinnyi baza ngo bakagera, ariko burya hari umukinnyi uva mu ikipe uba umeze nk'inkingi ya mwamba. Ubwo rero ku buryo uyu mugabo naramuka agarutse bishobora kuzaba ari sawa cyane. Umutoza nanone Lotfi, iyi philosophie njye narayemeye, kubanza gusinyisha umutoza. Burya Ni iyi akantu keza. Ni keza. Ni akantu keza rwose. Iriya icyiza cyabyo, nta mukinnyi bashobora kuvugana nawe batabinyujije ku batabajije mutoza. umutoza ati: "Uyu Niba mukinnyi uzamukenera. Yego, niba muzi, niba yarakinnye hano mu Rwanda, ko muzi, ko yabonye uburyo mwagiye muhura, koko uyu mukinnyi afite qualité mu bakinnyi wumva wifuza wazakoresha." Ariko ni Rayon Sport ubona ko nayo igifite ibihanga. Ifite ibihanga. Kuko nujya mu izamu Rayon Sport ku isoko igomba nujya mu kuhatinda. izamu nta Ifite muzamu iki? ifite. Ntawe. Nawe yaba uwo Nicolas Sebwato byakomeje bikomeje kugorana. kuba Nujya isoni. kuri kabiri, urumva basigaranye Serumogo. Asigaranye ari Serumogo nawe utari none se, mwiza. Utari mwiza cyane, wasubiye inyuma. Nabonye bari gushaka Akayezu Jean Bosco wo muri wa AS AS Kigali. Kigali. Byararangiye yamaze no gutandukana na AS Kigali, ariko na Polisi ngo iramushaka. Nayo iramushaka. Urumva rero Rayon Sport imubonye kuri gatatu nawe yaza agahakina, yakina neza, burya azi kudefanda neza. Ariko urumva kuri gatatu bazanye n'uyu Murundi. Kuri gatatu Prince. Prince. Yego. Urumva nawe akeneye undi bahangana undi bakarwanira ugomba umwanya. kumuchallenginga, yego. Nujya mu mutima wa defense ni uko bafite Kabange, bafite abo ba Nsabimana Aimable bafite, ariko Nsabimana Aimable bishoboka ko bitazakunda ko akomezanya na Rayon. Nawe ubona ko yagiye agira utuntu tw'ubusa two gushaka kwigumura aba bya hato na Messier hato. Prompre, nitujya kuvuga aba Yusu Diagne, abo ngabo barahari. Ubona ko baramutse babakeepinza. abo bafite nyine bakabaganiriza bigakunda, ubona ko nta kibazo cyaba kiriho. Ariko umutoza yavuze ko yifuza Kabange na Youssou Diagne, abandi ati: "Reka, reka, reka." Urumva rero, uri kumva nujya mu kibuga hagati, arufa ikipe ya Rayon Sport ikeneye namba 6, kuko nujya kureba Souleymane Daffé bazanye, nta kintu kirimo. Nta kintu kirimo. Ntabwo yakomvetse Umukinnyi wakomvetse. Yansimbura yagira gute, ariko ntabwo ari umukinnyi wakomvetse ku buryo twavuga ngo ni umukinnyi abantu bakwiye kugira gute, guhanga amaso bavuge ngo ibintu bigiye kugenda neza. Nujya kujya kuri Richard guturuka muri Muhaze, yaraje imikino ya mbere ubona ko Robertinho yaramufashije, asa nkaho atangiye kugarura icyizere, ariko nawe birangira byanze. Nujya kuri ba Sefu baba barangije amasezerano n'iki, nabo ntabwo bimeze neza. Ntabwo biri tayari. Hanyuma nujya wenda kureba n'abandi bagendaga babafata babafasha, yaragiye, yagiye muri Muhire Kevin yagiye muri Jamus. Jamus. Yo muri South Sudan. Yego. Urumva nawe bakeneye 10. Nujya kujya kureba Rukundo Abdurahman Paplay, nawe urabona ko ni wa mukinnyi nyine ubona ko ntabwo biryoshye. Ari mu Magaju yarabikoraga, ariko kuri ubu urabona ko haracyarimo ikibazo. Haracyarimo katena. Noneho nujye no ku busatirizi, yego baramufite uwo Faringanye, nagaruka ni sawa. Abedi naba yongereye amasezerano cyangwa yasinye andi masezerano ni byiza, ariko se ku ruhande Azizi Basanye kuranya ibyo yabahaye ntibabibonye? None se aba ba Jaro babataka ba Asanana nibo uri buvuge ngo Sinzi umuntu wayiguriye abanyamahanga. Nawe bararumbye, barayirumbye. Oya, nta nubwo ari ukurumba, ariko nibwo bushobozi. Nibwo bushobozi. Nibwo Ariko bushobozi. Abanyamahanga baguze nabo gukina mu cyiciro cya kabiri. Iyo ukoresheje ijambo icyiciro cya kabiri ku ikipe nka Rayon Sport, agenda akaranyica. None se abanyamahanga, none se ubu Jaro tumufate ko ari uwo kwatakira ikipe ishaka kujya mu matsinda ya CAF? Wandi wagiye muri Vision ikayimanura nindi Musa Esenu. Ni Esenu nindi. Niwe nyine. Wagiye muri Vision. Yatsindaga icy'umutwe gusa, niwo mubaza ukuguru, urumva? Baramanukana. Umva arufa. Kandi ngo ahereye Musa muri Rayon Esenu. Sport bwari Simba. umwataka wa Rayon Sport. Yaranabitsinze. Muri Vision. No muri Rayon. Muri yo nyine yarabitsinze bimwe na bimwe, By'umutwe yari mubi cyane. Ariko ntabwo ari umukinnyi wa Rayon Sport, turi kubeshya. None se yari uwahe? Ah sha mana yanjye, niyo Ku mpamvu mutwe. mbura Musa Ese n'ubundi yari nka Olivier Giroud. Olivier Giroud uramuzi? Ndamureba. Akina Nyine muri za Seno na za Chelsea. Cyane. Ba, mu ikipe Olivier y'igihugu Giroud, ntiyagihushaga urimo ikimutwe. kumuvuga utamuzi, mu Bufaransa, akina iwabo mu Bufaransa. Aya yari mubi cyane. Yabirundagamo. Ariko uzi yuko Olivier Giroud ari mu ba top scorer b'igihugu cy'Ubufaransa? Ahubwo se Ubufaransa ariko wenda kubera imyaka imaze kumujyana, ariko ubundi Olivier Giroud muri équipe nationale ya Didier Deschamps, buri gihe cyose yaramuhamagaraga, ati abandi niyo ba Mbappe nabasiga, ariko umuntu witwa Olivier Giroud agomba kuboneka. Urumva None se Musa Ese nowe ari kwataka hariya Ariko nanone burya ba Ariel, Joaquim Ojera baca ku mpande ugira ngo gutegereza ngo uzajya ubona ibitego by'umutwe By'umutwe mu gusa. gihe se imipira hejuru yabuze, wabigira Ukuguru wagira ngo amaguru bimeze gutyo, wajya ugendesha amaboko, amaguru akaba akaba ari ajya hejuru. None se ukaba kumara iki mu maguru, tutabeshye? Kandi uri umukinnyi wa Uri umukinnyi wa football, ugomba Football gufasha ni ugukinisha ikipe. ikirenge. Oya, niyo mpamvu nkubwira nti Rayon Sport abantu barimo kwigura abakinnyi bongere Oya, bakanure amaso. Ni bya bindi twavugaga tugenda tugarukaho, aba basaza babeshya abareyo. Barababeshya kuko abakinnyi babaguriye muri ni phase imifungo. retour. Ubu ngubu abakinnyi basigaye muri Rayon Sport, tugiye tubwijanye ukuri, arufa, nta mukinnyi n'umwe twavuga ngo iyi komite iriho ya Twagirayezu Harya Tadeyo. Darko Novic navuze ngo nyamara Abanyarwanda nibo beza ngo kurusha abanyamahanga mwirwa muza. Yego. Si ariko aca iryo jambo? Yego. Kase wa mbere wari urivuze. Ntabwo ari Hari we n'abandi wa batoza benshi bagenda. Oya, ba Minayete se bo ntibabigarutse? Ba Bavuga ati Minayete. u Rwanda rufite impano ariko zikoreshwa nabi. Zikoreshwa nabi. Nta nubwo zibungwabungwa ngo abantu bazi, ariko rero wajya kubireba ukabona nibi. Ukabona nibyo. None se uwo nguwo uri kuvuga ngo ni Asana, nawe uwo nguwo uri Yego, ni kuvuga ba ngo ni Asana. ngo ni bande, bararusha iki Uribuka Bagaye? imifungo yazaga muri APR, bakaza igitangira kugura abanyamahanga. Ba Chidiebere se Bakaza bakarunda aho ngaho, bose bakagenda bagenda urusorongo, urusorongo, Apamu. urusorongo, ba Pamu. Apamu yaraje agukoroke umuntu witwa Ari Serumogo. Mana. Yaramucenze, induru ziravuga, abantu baravuga ati APR ibonye umwataka Ati, ibonye umwataka w'igitangaza. w'igitangaza. Yayiteye rimwe. Yateye moto rimwe, kabiri. Wagira ngo barahise bamuzinga. Yateye moto rimwe, kabiri, umukino wakurikiyeho. Uyu ni wa mukinnyi. APR abakinnyi yagize rega bazima b'abanyamahanga twabara, usibye se wa mugabo mu kimwe cyiraburaga cy'ikinya Bamwita Shayibubu. Chayibubu nko mu Sudani. Shayibubu. Aya, yari mubi Burya cyane na uriya. Paveri Nzira mu izamu ntabwo yarumbye cyane. Ntabwo yarumbye. Yabaye Nawe umuzamu burya mwiza ntabwo rwose. Yego. Burya APR nanone irongera igira undi munyamahanga. Mwiza uyu Djibril Ouattara igira Oya, Djibril Ouattara burya njye sinari namubara kuko Nanjye ndashaka situramwemera kuzamubona neza iyi saison Iyi nyine ari saison ari ari uyitangiriye. kuyikina neza Ahetse yose. APR. Yego. Tubona Aliou Souané. Aliou Souané ntabwo yahiriye Ariko APR. nawe ntabwo twumva ko yayihiriye. Ubwo se Mamadou Sy bariwe twamubara? Oya, Mamadou Sy nawe aracyazamuka. Lamine Ba. Lamine Ba ariko yarakinnye burya. Wenda Ni Lamine Ba burya ni umukinnyi Umwanya mwiza ubona ko yawuhagazeho. Yawuhagazeho kandi ubona ko yarabikoze. Ariko ubona ko Baricimondira. abenshi, abanyamahanga benshi bagiye bayirumbira rwose. Oya, APR mu banyamahanga imaze kuzana ubona ko abenshi barayirumbiye kuko Barayirumbiye. nujya nko muri saison ya mbere batangiye kuzana abanyamahanga, bazanye uwitwa Nshimiyimana Ismail Pitchou. Uwo nguwo baramuzanye. Bazana umukinnyi nka Shehe, uri kumva? Cyangwa se ubwo ndi kuvuga Sheibubu, uri kumva? Bose babiri bazana abakinnyi barimo nka ba Apamu Songwe Bamor. Abo barasi. Uri kumva? Bazana abakinnyi barimo nka ba Victor Mbaoma Chukwuemeka. Aho ndi kuvuga muri nuza ya mbere. Bazana abandi bakinnyi bagiye babenseyaho kugira ngo baze kugenda babafasha. Bazanyemo umudefanseri umwe nawe wabuze umwanya akava no mu Rwanda bigoranye, ni umunyanigeria bazanye, ntabwo ndi kwibuka izina Nanjye rye izina neza. sindimo kuryibuka neza. Ariko nawe yaraje Yaje mu gihe arakina. kimwe cya ba Victor Mbaoma. Yego, yaraje arakina rwose, ajyamo azajya akajya anabikora afatanya na Niyigena Kerema. Abanyarwanda baranamukunda, ariko birangira ku ngoma ya Thierry Froger bitamuhiriye, arongera arigendera, ba APR yanamuriyemo agafaranga. Nujya kureba kuzana abakinnyi batandukanye bandi bagiye bongeramo Ariko uwo ubwo mukinnyi nyuma uzi ko sinzi ikipe yagezemo asa n'ufatisha nyamara. Yego. Yego, ntabwo ndi ntabwo ndimo kumwibuka kwibuka, nanjye izina sinyibuka neza. neza, Abantu ariko asa n'uwafatisha bari buze ahandi. kutwibuka, bari buze Baravuga ngo kutwibutsa. ngo muri APR ko byanze, ngo ahandi ko yagiye agafatisha bikemera. Hey. Yari umudefanseri mwiza, yarakiniye amakipe agiye atandukanye yo muri Nigeria n'andi akomeye hano ku mugabane wa Afurika. Hanyuma ubwo muri iyo saison nibwo batangiye kweseyamo abandi, ubwo nabo ngabo bamanje kuzana. Ariko nyuma urebye uwitwa Nshimiyimana Ismail Pitchou yaraje aba flop, biranga rwose, biranga pe. Pitchou kandi mu ikipe ya Kiyovu Sport ukuntu Yari inkuba, yari inkuba. Yararyanaga we nta n'uza na Bizimana Bede ahari, niwe bafatanyaga. Nujya kureba ukareba Victor Mbaoma Chukwuemeka, saison ye Yagize ya saison mbere nziza. yari nziza, Kuko ntabwo yaratsindaga yabarumbiye. rwose pe. Ariko saison ye ya kabiri kuri iyi Biranga. ngoma ya Darko Novic ubona ko byanze. Byaranze, ntabwo byakunze. Yagizemo n'imvune ariko Agiramo n'imvune, agiramo banamushyiramo ukabona ntacyo akoze, akirukanka ikibuga Abo gusa. bose rero nujya kureba Sheibubu nawe yarabikoze burya mu mwaka yamaze muri APR ntabwo twavuga Ubwo ko rero twayivuyemo. Oya, twari turi Oya, ku tugaruke bikombe. kuri rero gato nanone. Ariko ubona ko no kuzana ba Chidiebere, ba Godwin Odibu, abo bakinnyi bose bagiye bongeramo, ubona ko N'aba nyine Baganda, hari abagiye ba Denis Omedi n'abandi ba bose. Tadeyo Ruwanga. Ba Tadeyo Ruwanga, Yego, ubona ko wanasubiye iwabo. hari abantu bagiye barumbira APR, ariko nyine nibyo iri gukora, iri kugenda Ni nko isohora babi, kugerageza. iri kugenda isohora ba bandi babi, none wakeseyamo abandi bagiye batandukanye. Kuri Rayon Sport urabona ni icyo ngicyo njyewe natekereje, ndavuga ni ese Rayon Sport igiye kuzana abanyamahanga, Nanone ikagura igiye kongera kuzana abanyamahanga, abanyamahanga. Ikagura abanyamahanga n'abisanganwe, twavuga ko Nta musaruro nta bayihaye. musaruro bayihaye. Wajya kureba noneho ikeneye nomero 10 urusha Muhire Keve. Urusha Muhire Keve. Kumubona kandi nabyo biragoye. Urusha Muhire Keve se, cyangwa niyo yaba ari ku rwego rwa Muhire Keve? Reka tureke kuvuga ngo Oya, urusha Muhire Keve. biragoye Kuko kuko ahubwo nujya kuzana umunyamahanga ugomba kuzana, njye ntabwo nemera Umurusha. ikintu cyo kumbwira ngo ugiye kuzana umunyamahanga uri hasi y'uwo wari usanzwe Niwo wari ufite. usanganwe. Niba ari APR igiye Ese kuzana nomero 10, ugomba kuzana Muhere urusha Keve ubundi se Muhammadu. Muhire Keve agiye ari uko Rayon Sport yari imushoboye? Oh, yagiye kubera ko Rayon Sport Yari yananiwe kandi Muhere nawe yarabivuze ati ikipe ya Rayon Sport mu by'ukuri ntiwayizera umunsi ku munsi, none ikipe igira ibibazo by'ubukene, ugasanga itangiye gutererana abakinnyi, yego. Twagiye tubigarukaho kenshi cyane. Rero Rayon Sport Reka abo ngabo dutegereze. bazaza gukora igeragezwa Alpha, no kuba wenda hari ibyo bari gukora, gusa bafite umutoza mwiza nka Afahmia Lotfi. Umutoza ni Ni mwiza umutoza pe. mwiza, Nubwo nabona nawe nabigwita umuzo bidasanzwe. umwungirije mwiza, gusa mbona Lotfi mu ikipe ya Rayon Azabubakira Sport ikipe nziza. Azabubakira ikipe nziza. Ariko nabwo bigasaba Rayon Sport ni ikipe itari y'ibikombe. Yego. Yego. Icyo ngiye kuvuga nanone, bigasaba ko Rayon Sport iba stable, ibibazo Iba by'imishahara stable, yego. ikabivanamo, amaprime tukamenya ko ari ku ruhande, ntibe ya Rayon Sport n'ubundi igoma mu bibazo by'imishahara, by'amadeni n'ibiki byose. Nibwo Lotfi nawe azajya rutazatanga umusaruro. Ariko ibyo bibazo by'imishahara nibigira gute? Uriya mutoza nawe ntabwo yagumamo, azayibasigira ikipe yabo. Ni Azayibasigira. Ibyo bibazo Rayon Sport ihoramo rero. Ubwo rero wenda tutegereze kuwa mbere turebe ibyo izakora, ko n'ubundi nabo ntibicaye, bavuga ko bagiye kujya ku isoko. Nibaza mu isoko tuzababwira uko gahunda Barimo zimeze. barategura Rayon Day, uburyo umunsi w'igikundiro rwose uzaba umeze. Nabonye Uzaba uryoshye. Nabonye ngo hari abahanzi bashaka kuzamanura. Nanjye nabibonye. Aravuga ati APR yamanuye Chameleone, ati natwe rero tugomba gushaka kumanura undi. umuntu ukaze cyane. Yaheriye rero, mu by'ukuri twihuse tuve mu ikipe ya Rayon Sport, ko tugira ngo ducunguze uburyo umwete tutaza kurambira abantu. Dukubitane no kuri APR gatoya, ubundi duhite Muri tugende. APR si ubwo hari ikindi usibye? APR, wenda amakuru twageza ku Banyarwanda badukurikiye muri aka kanya ni uko APR, mwabibonye, umutoza yaraye asinye. Ibyo byo ntabwo mbigarukaho. Tubigarukaho rwose. Rwose, ni Ibyo inkuru byo ishaje. Biba byarangiye. Ahubwo APR hari abakinnyi igiye gutiza. Igiye gutiza mu yandi makipe. Mu makipe. Ubwo iyo tuvuze abo agiye gutiza ni muri za Marine. Nanjye niyo nahise niyo isinza mu mutwe cyane byihuse. Iyo batije umukinnyi n'ubundi bagomba Akenshi bamujyana muri Marine, babona agaruye forme bakamwiyambura no bakamugarukana na none. Uwa mbere bagomba gutiza ngo ni umutoza, ni umuzamu, ni uyu mukinnyi witwa Froduwari. Mugiraneza Froduwari. Yego. Mugiraneza Froduwari akajya muri Marine? Yego. Baba we! Ngo bagomba kumutiza muri Marine kubera ko urumva ko ku mwanya we Ahubwo bazanye bamuhaye nka Gicumbi. Gicumbi. Bamuhaye Gicumbi ko yanamuhemba. Aya biragoye. Baramuhemba pe. Biragoye. Nyamara bamuhemba. Ntabwo byakunda. Impamvu bitakunda ni uko Froduwari bamufiteho icyizere. Burya APR yigufiteho icyizere, akubwira ngo genda ahangaha, nugaragaza urwego rwawe tuzongera tukugarura. Niyo mpamvu APR yanga kugwa muri risque zo gutanga abakinnyi bayo mu yandi makipe, kuko baba bavuga ngo bishobora kugorana kubagarura. Bishobora kuza kugorana. Yego. Rero Mugiraneza Froduwari ni uwa mbere ya Marine bakamutizamo, ariko impamvu nta yindi, urumva bafite Ronald Sekiganda kuri Bafite abakinnyi gatandatu, benshi cyane. bafiteho Bangabonziza Pacifique bazanye, bafiteho Yusuf Dauda ushobora kuhakina. Urumva mu bari abo bakinnyi bose batatu bari aho ngaho, urumva biragoranye ko Mugiraneza Froduwari yabona aho Undi kumenera. mukinnyi ninde? Undi mukinnyi bamwita Tuyisenga Arsene Tuguma. Tuguma nawe bagiye kumutiza. Tuguma nawe rwose bagomba Agomba kumutiza kumushakira ikipe mu kugira ngo ikipe. agumane forme. Ni Marine. Marine, ariko Marine bwizamara abantu ahubwo. Nawe bagomba kumushyira muri Marine kuko babonye Marine waya waya, baravuga bati ikipe yacu ntabwo yagenda gutyo. Twakwemera ko n'ubundi yagarukiye kuri Ntaremba. Byari Cyane, yari yagiye. Umva mbese. Ariko Marine ntabwo yapfa kugenda burya. Birazwi, ntabwo Barayizirika, hari Barayizirika. imigozi yindi yizirika. Ifite ukuntu ibayeho, man. Ifite ukuntu ibayeho, ni Ntabwo ikipe twabitindaho. y'abajyanja cyane. Rero urumva Tuyisenga Arsene Tuguma nawe baratekereza ko bamutiza kubera ko ntabwo yabona umwanya Uyu mwanya biragoye. wo gukina Nawe ntibishoboka. Mu ikipe ya APR. Kandi kujya muri Marine ni amahirwe kubanza mu Nayo kibuga. kwigaragaza. National, imikino ya national akaba yahamagarwa na none. Aba yahamagarwa, kuko tugiye tubona ba Fabio bahamagarwa. Bose Tugiye cyane. tubona abakinnyi batandukanye bahamagarwa bo muri Marine. Undi mukinnyi nawe bivugwa ko bashobora kumutiza bamwita Dushimiyimana Olivier Muzungu. Muzungu nta kintu yakoze mu ikipe ya APR. Ntacyo, ni umwana Ntacyo. utanga icyizere, ni umwana wagaragaje ko byakunda ko azamuka, ariko Nawe kubona rwose umwanya bitewe kubona n'aho umwanya akina biragoye. Biragoye rwose. Biragoye. Abo ngabo nibo bakinnyi batatu namaze kumenya ko ikipe ya APR ishobora gutiza mu ikipe ya Marine. Ariko kandi ni ikipe ya APR nayo iri busubukure imyitozo vuba, ni ikipe iri busubukure imyitozo nyuma yo kuva ku Murindi. Urumva nyuma yo kuva ku Murindi baraza gusubukura imyitozo, ubundi ibintu bigende neza. Umutoza wa APR araza kugaruka muri Maroko ku cyumweru, ajya kwitegura, ubundi azagaruke yendereye n'akazi, ibintu bikomeye cyane. Turebe nyine uko bizagenda bigenda gake gake. Yes, birumvikana. Twihuse dukubita tubangura ko iminota irimo kutujyana. Eriyeri, ubu tuvugana ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, FERWAFA, rigiye guhabwa amafaranga atari make cyane angana na miliyari zigera muri 3, zirimo ndetse nayo kurwanya ruswa mu mikino. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Miliyari 3 Zirimo kugira no ngo kurwanya barebe ko ubukene buba mu mafederasiyo n'ibyo byose wenda bwacogora, man. Ariko se ko bigoye uyu Biragoye. mupira wacu urimo akajyanja. Biragoye. Izi miliyari, wumva hari n'andi mafaranga bari basanzwe babaha, ariko ubwo duteranyije n'angaba babahaye, Ariko icyo numva byibuze azaba ageze nko ku rwego rwa 60 Icyo numva ni ku ijana, kimwe. Iki ugereranyije kintu n'ayatanzwe mu myaka 4 yabanje. Iki kintu cyafasha, impamvu cyafasha ni ukubera iki? Ese koko Urumva urabizi? abasifuzi babona amafaranga y'icya n'iki n'iki. Oya, nta ni Uri nka kumva? hafi ya ntayo. Mu gihe haba Ubu dukubitiye ikibazo muri rero ni FERWAFA. Ikibazo ni kimwe, arufa aya mafaranga nuko aza agakoreshwa ibindi. Nicyo kibazo. Nicyo kibazo. Ariko bazajya babikurikirana. Nako nakabonyemo ako gakoroze karimo, ngo bazajya baza banarebe amafaranga babahaye koko mu by'ukuri murimo kuyakoresha mute. Niba ari miliyari 3 niba ari miliyari 3, bakabona izo bagabanya ama ekipe, Ama ekipe. bakavuga bati Ese yagize reka ikipe zimwe na zimwe tuzi zifite ubushobozi buke, reka tusaranganye. Nanone ngo ni amafaranga azaba agamije guteza imbere amakipe y'abagore, urumva, n'amakipe y'abakiri bato, amarushanwa y'abakiri bato, umupira w'amaguru mu mashuri no gutuma bishyirwa mu bikorwa. Amakipe Bakabikurikiranya. y'abagore barabibonye ko ubukene buba bunumanaho, amenshi ugasanga Amarushanwa, ariko abantu baratwiciye pe. Uzi kera twagiye gukina Ama interscolaire. Kokwe. Umuriro ukaka, ivumbi rigatumba, n'akaguru bagaca. Habaga harimo ishyaka. Ishyaka ridasanzwe. Uzi ngo nka APM yagiye gukina na Kobani. Byabaga ari umuriro. Inaha Gicumbi ukajya kubona ngo nka De La Salle igiye gukina na TSS Byumba. Ah, umuriro uba watse, biba ari ibindi. Aya mafaranga kandi ngo haziyongeraho nanone n'ishimwe ry'ibihumbi 500 by'amadolari, wayibonye, asaga miliyoni 710, ngo ni hafi miliyari nanone, ku mpamvu zitandukanye zirimo kwitabira amarushanwa yo ku rwego rw'akarere, gutegura amarushanwa ahuza amashuri ku rwego rw'igihugu no gushyiraho uburyo bwo kurwanya iki? Ruswa mu mikino bita ngo ni anti ubwo ni anti match fixing. Anti match fixing. Anti Nyine match. Kurwanya ama match, Bya ruswa. kuyagurisha. N'ibiki. Bya Byose. ruswa. Aka ni akantu keza. Akantu keza. Ni akantu keza kubera ko Ferwafa nyine ikintu kizamo, aravuga ati umupira wacu urimo ibintu by'iki by'iki. Zamaguyi. By'amaguyi, n'iki n'iki, ni umwanda n'iki. Ni umwanda. Ariko ibyo byose bituruka kuki? Ni amafaranga barimo. Nta kintu baba Ni babahaye. amafaranga barimo n'utuje baraturwanira. Ariko man, tekereza riyeri, urumva umuntu agiye gusifura, arangije perezida w'ekipe, urugenda uje gusifura wenda nk'ikipe ya Miroplast cyangwa se ugiye gusifura Sina Gerard. Sina Gerard yohereje imodoka iza kugufata uri umusifuzi. Tutabeshye, ubwo uba wamaze kujya ku ruhe ruhande? Uba wagize ku ruhande nyine rwa Sina Gerard. None se ubwo uri kumva Ni urugero dutanze. None se imodoka niba ije kugufata, iza kugufata gutyo gusa? Iza kugufata gutyo Ntabwo gusa, bibaho. kuko bibaho. Niba se match bakugene, Ferwafa ikugenera 20,000, Undi akaguhereza undi 100. akaguhereza 100. Cyangwa 200. Wowe urinde? Reka turi abantu, nabyo tujye Ubusa tubyemera. yakorese ryaraho. Umuntu afite umuryango, afite iki, afite ibyo gutunga. Rero aya mafaranga, Ferwafa ijya itubabarire, iyakoreshe icyo Iyakoreshe yagenewe. icyo Niba ari yagenewe. ugutegura amarushanwa y'amashuri, nyine tubone ibigo biri guhatana, biri gukina. Abayobozi b'ibigo bagenda bagurisha ama match ngo twebwe ngo icyatuzanye ngo ni ukwiga. Ngo twebwe Oya, ngo ni uriga se? ukwiga, uriga Utidagadura? ibiki, uriga ibiki, Utidagadura? Ubundi siporo no kwidagadura birajyana. Ya rero, ubwo mu by'ukuri ako kari akanyuzemo kugira ngo abantu bumve uko Izo miliyari byifashe. ni nyinshi zafasha. Ni miliyari, amafaranga ni rwose aratubutse. Miliyari 3 rwose Miliyari zafasha. 3, ikipe bayihaye nka miliyoni 10, 10 se cyangwa 15, baba batayihuhiyemo. Ubwo ekipe irokoyemo nka 15, abagore bana bari buri ekipe mu bagore ikarukoramo nka miliyoni 5. Utwo dufaranga turafasha. None se miliyoni 5 si ingengo y'imari y'inyemera? Cyane, hafi aho ngaho. Muri saison yose Muri si bayikoresha, yabatunga. Bayakoresha amafaranga nawe ushyira utw'akarere wenda akabagenera n'ibiki byose, ayo mafaranga aba ahagije rwose, tukabona N'abaterankunga udufaranga baba banagamo N'abandi utwo baterankunga dufaranga bagenda bashyiramo utundi. duke na duke. Ya, byaba ari sawa cyane rero. Mu by'ukuri iminota irimo kutujyana, ahubwo duhite noneho tuve muri ino ekipe hano mu Rwanda. Ahubwo nabonye mu Bwongereza calendrier yasohotse di. Ntabwo Calendrier tubivuzeho yasohotse. gato cyane. Ariko sha mana yanjye we, Yasohotse. izatangira kimwe n'iy'u Rwanda. Ferwafa Izatangira kimwe narayemeye n'iy'u Rwanda, cyane. Barahuje noneho babera. Ay, oy, oy. Babera. Ariko na saison yashize bari bahuje. Nta kibazo, ariko Ariko wabonye ko hari ukuntu ariko kuva Rwanda Premier League muri iyi minsi niri mu kazi. Kuva Rwanda Premier League yaza, ibintu byatangiye kujya ku murongo. Urabona ko Ubwo na uburyo Perezida bapanga. na Desire naza tuzabimubaza. Batubwire ibyo bagiye bahindura. Hari ukuntu bimeze neza rwose. Ubona ko bana n'iki kintu cyo guca ibintu bya maguyu nyine, amakipe koko abimerita akaba ariyo atsinda, ibintu bizarushaho kugenda neza. Tuzongera tubone abantu bagarutse ku bibuga, bari kuza gufana umupira. Yes, twikubitiro ikipe yatwaye igikombe mu gihugu cy'Ubwongereza bayita Liverpool. Liverpool. Liverpool tuvugana ku munsi wa mbere wa Open Premier Tangira ubabwire League igihe season, bazatangirira. Bazatangira ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani. 15 z'ukwezi kwa munani. Uyu mwaka. Nibwo bazatangira. Urumva ko bazatangira kimwe na shampiyona y'icyiciro cya mbere. Yesura n'ikipe yitwa Bournemouth. Liverpool na Bournemouth. Liverpool ubu ngubu iri gukora ku kintu cya squad. Ni Liverpool yatwaye shampiyona, abakinnyi bose bameze neza. Yarekuye Trent Alexander Arnold. Ubona ko Arne Slot ibintu ari kubaka wagira ngo ari gukubitaho itafari, arimo arashakisha Florian Wirtz. Urumva Florian Wirtz ari kwatakana na Mohamed Salah, afite Luis Diaz Marulanda, afite ba Nunez, nubwo babihusha nyine Nunez yaguzwe amafaranga menshi. Akusha naracyemeraga kiriya kijama man, numvaga kizatanga umusaruro. Yaguzwe amafaranga menshi cyane rwose. Darwin. Ubona ko iyo agihushije baravuga ati: "Amafaranga twagutanzeho Wabonye ukuntu yapfuye ari iki igisore nka bantuza cyari Ni igisore. nka ba Haaland. Ni igisore cyane cyaranabitsindaga, ariko nyine ubona ko hari ukuntu bitagenze neza. Barimo barashaka rero Florian Wirtz kuri miliyoni nawe 100. Ubona ko Arne Slot arimo arubaka ibintu bye. Kuba bararekuye wenda Trent Alexander Arnold, nabwo bafite ukuntu bazabikavaringa. Abo ba Conor Bradley, ubona ko hari ukuntu ikipe ya Liverpool igenda nyine imeze neza. Elie, iyi saison nayo ni umukandida indi rwose. Mikino izaba bukeye bwo ku itariki 13, ubwo twareba ama ekipa akomeye azesurana yose. Aston Villa izaba ikina na Newcastle. Aston Villa na Newcastle ni akamaci kazagakomera ko Izaba keza. ikomeye. Hanyuma Kuko Brighton and Hove Albion izaba ikina na Fulham. Brighton ntabwo zikomeye, ishaka nka Tottenham wenda. Ariko abantu bamenye ko ka Sunderland kazamutse kazatangira Sunderland. gakina na West Ham. Sunderland yarazamutse harya Sunderland? Cyane, yarazamutse. Nabyo wari uzi se? Ntabwo nabyibuka. Sunderland yarazamutse, ifite agafaranga. Sunderland Wabona ikipe niyo kipe yanjye. Ugiye Sunderland. iyi saison ugiye kujya muri Sunderland. Sunderland yanjye, oya. Ay, ay, ay. Ntabwo nayiryamaho, sinshaka Iyi ntabwo sinshaka wayizera. kuza, ariko ifite agafaranga. Amafaranga yari afite ishobora kuyakesha Ifite agafaranga kandi iri no kugenda irokirita abakinnyi bagiye batandukanye. Ubona ko na gahunda ifite yo kongera Sunderland ariko mu by'ukuri ni ekipe n'ubundi idakunda kubara muri Premier League, ni uko igira défaut yo kudahozaho. Irazamuka, ariko mu minota mike cyane wajya ukabona irongera amanutse. Sunderland ni agakipe Uwayiroze keza. ntiyakarabye. Ni agakipe ubona ko wenda kakoze ikinyuranyo. Urebye nko kuri table uburyo kazamutse ari agakipe Kari mu makipe ka ane. gatatu. Yazamutse ari iya gatatu nyine, ubwo bakinnye playoff. Bakinnye. Suzi ko bakina playoff se? Yego. Kuko iya mbere ihita ibona qualification automatique, none izisigaye zo munsi zigakora akantu kameze nka mini tournoi. Yego sha, Sheffield United yanjye sha Za Sheffield barazidiha, byatumye igenda kandi yari barazikubita. Yasoje kuwa gatatu, Cyane, birangira igiye sha. Barakurimbura utazi gutegura. Sheffield numvaga igiye kugaruka, birangira Baragutikura rwose, birangira ntabwo rwose kagiye. Ariko urabona ko rwose Sunderland nayo ni ikipe Eriye, nziza. Reka dusoreze kuri uno mukino uzahuza ikipe ya Manchester Nawe. United ndetse na Arsenal, umukino uzaba rwose Ay, mu ay, masaha ay, ay. ya kare rwose, muri za saa 12 gutyo aho ngaho. Uzaba ku itariki 17, bizaba ari ku cyumweru. Iyo se match ikomeye cyane. Polisi na Musanze zo mu Rwanda. Chelsea na Crystal Palace. Oya. Nibyo uri kuvuga, Man U na Man U na Arsenal. Arsenal. Ngo ni Polisi na Musanze. None Ntizigira abafana se? None se Arsenal si ukwiruka ku gikombe? Ariko nta kibazo. Polisi cyangwa AS Kigali. Ariko Arsenal ijya inyuzamo ikagira utwo itwara duke tw'amanyembwa, ariko ikadutwara. Igakagatiza aho ngaho. Ako sha naye we, ubonye sa data ngo ubonye ngo nyina ashaje agira ngo izo data yabokoye ngo zapfuye ubusa. Kubera ziki? Ubu mani None kubera ko se uri umudotcom muri w'ejo bundi. Oya. Iyo utangiye kuyisebya njye ubwo mpita None uba utangiye gushaka kwica ibyiyumviro byanjye. None se uragira ngo Iyi Man U urayizi muri za bibiri na kane Kagenda. na kane, aho Ibyo ngaho. byararangiye, ntabwo bikibara. Abantu Ibyo byararangiye, urazana ibya Byararangiye. Alex Sir Ferguson se? Cyane. Ibyo Cyane. biracyabara ugira ngo Ibikombe na n'ubu baracyamwirukankaho, ntibaramufata. Ntibarafata Man U ku bikombe. Man Liverpool niyamushyitse. Ndamushyika mu biki? Yaramushyitse ibya shampiyona. Ibya Premier League baranganyije. Yego ko mana yanjye, Liverpool. Ntacyo, reka da. Liverpool ni mbi Neza ubwo cyane. Liverpool niba yaramufashe. Aya Man U, ariko Man U isi iri gukora izihe recrutement? Byihorere, Man U nyine ni ikibazo Iri gukora cy'imiyoborere. izihe Ikibazo cya Man U tukiri Cyokora ni amakipe yombi kuri ubu twavuga ko ku isoko arasinziye. Arasinziriye. Yaba yo Man U, Wibuke ko yaba Arsenal, zose ni kimwe nyine, Ubwo uragira ngo zirasinziye. dufate niko Williams ujya muri Man U yabyemera se? Noze yajya kwenda miki noze? Erega, hari Man U n'umukinnyi izakina iki se? Hari umukinnyi ushobora guhamagara ngo ngwino muri Gicumbi, ni urugero, akakubwira ati: "Rwose koko nta n'isoni." Nta n'isoni. Ataka se nk'agasuzuguro mukozeho. Ariko nibyo. Si byose nyine. Ubundi bigwi Aya birivugira. makipe, Man U nayo nitonge mu itarubaka cya Ariko sha gitinyiro Man U cyayo, barayihemukiye. biragoye. Arufa, Man U barayihemukiye. Bayihemukiye Kuko utangiza gute? ukina na Arsenal Ahubwo rero yaribabariye, iri mu mihangayiko. Yose kuki Man U itarimbura Arsenal? Yago mana we. Yanayirimbura, bazaba ari na Old Trafford. Aho baba bari hose ntabwo mbona Man U ko Man U ya batatu ya Ruben Amorim. Iyo ni shampiyona y'Abongereza, nakwitindaho cyane Eriel. Ahubwo mu by'ukuri abafana b'ikipe ya Atletico Madrid ngo bakatiwe igifungo kubera Vinicius Junior. Baramutoteje rwose. Ni abafana bane b'ikipe ya Atletico Madrid bakatiwe igifungo n'urukiko rwo muri Espagne. Kubera kumanika igishushanyo cy'umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Brazil na Real Madrid. Vinicius Ubwo ni Junior. Ubwo se wasora abana se tucyumva icyo bavugaga? Buriya ntiwe tucyumva. Barakimanitse nyine. Igishushanyo Urumva? rya kini gisebya ironda uruhu, nta bindi bazira. Hoya, nta kindi. Ni ibi bazira rwose, ni ahubwo se igihano bahawe ni ikihera ko urubanza rwabaye kuwa Abantu se babyibuka ubu muri 2023? Ka turebe igihano Muri bahawe, 2023, Real Madrid ikina na Atletico Madrid muri 1/2 cya Copa del Rey. Igihano kimeze gutya: bahamijwe gukora igifungo cy'amezi 15 ni kubera urwango, ndetse n'andi mezi 7 kubera icyaha cy'iterabwoba. Abandi bafana batatu nabo bari muri iki cyaha bakatiwe gufungwa amezi 7 kubera urwangano, ndetse n'amezi 7 kubera iterabwoba. Iki gifungo bakatiwe kizasubikwa mu gihe bazaba basoje kwiga amasomo ajyanye n'uburinganire ndetse no kwirinda ivangura cyangwa inzira. Ariko sha bana yanjye. Urumva bafite ukuntu bahana, ariko Bahana mbere yo gufungwa bakabanza bakabanza bakakwigisha, Uyu ukumva ko muntu, tugiye kugufunga nibyo, ariko icyo uranacyumva, uri kumva bakabanza uburemere. Bakagukubita amasomo ukiga, nyuma yo kwiga warangiza ukajya gute, ukabona kujya muri gereza. Urumva abafana si koko, ariko icyiza cy'abano bantu Ariko none bahita banagura. Baravuga ngo usibye ibi bihano aba bafana abafana bahawe, bahawe n'amabwiriza, uri kumva? Ehe, ko batemerewe Ko batemewe nyine kurenga intera y'ikirometero y'ikirometero kimwe uvuye mu rugo rwa Vinicius Junior, aho Real Madrid ikorera imyitozo. Valdebebas, ndetse no kutagira uburyo na bumwe bakoresha bashaka kuvugana n'uyu mukinnyi. Ko babahannye nabira abana Ariko baramukoze nibyo. pe. Ariko man, baratoteza nyine. Aya, biriya Ubona bintu ko hari barabikunda. ukuntu Abazungu barabikunda biriya bintu. ikipe ya Atletico Madrid hari ukuntu nayo nyine ewana Oya, ariko yisa bararengana. Ariko ubundi Atletico nge nakomeze kugenda mbivuga, ndavuga ngo Atletico ubundi bazayifate bayijyane nko gukina nka shampiyona yo muri Ahubwo hari ikindi Turukiya. kintu cyantangaje, wenda tugana ku musozo. Lamine Yamal se? Lamine Yamal, niba ejo namubonye kuri X, kano kana rero nako gashobora kuzaba inkunguzi kakiri gato. Kano kana nakabonye kari mu mazi gahetse umugore. Ese uyu ni mama wako bahekanye nk'iki bahekanye? Ariko ngo Ubwoba buranyica. Kumbi urumva, urabona ko gafite imyaka 17. Kumbi kari kumwe n'umwana Ntabwo yemereye w'umukobwa. kubetinga. Wapi, ntabwo ya betinga gute se ikiri umwana? Urumva? Ntabwo yemerewe kubetinga. Hari n'utwo twemerewe Ntiyemerewe kureba. kunywa inzoga. Reka, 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 reka. Nta nubwo yemerewe gushaka umugore. Ni byemewe, hari n'utundi tuntu. Si yemerewe no gutera inda. Reka, wese umwana w'imyaka 17 atera inda? None yahetse umugore w'imyaka 30. Sha, umva bari Ngo bari kurya kuryosa. umunyenga mu mazi. Akoze Lamine Yamal kabisa. Dore Ewana. Imana imufashe, ariko Uyu mugore ngo bamwita nde? Uyu mukobwa mwita ngo ni Fati Vasquez. W'imyaka 30. Fati Vasquez w'imyaka 30 rwose. Ayo ako se nareke kumurangaza. Oya, ariko amenyerewe cyane ku mbuga nkoranyambaga nyine, n'ubundi bajya bagenda bahahurira bari gucata. Mukobwa. Ariko gutereta byo ntareba, ariko ikibazo no gutereta ukuruta nanone. Oya, none se niba ariyo Fati Vasquez, mahitamo? Man, niyo mahitamo, ariko hari igihe nanone ubona ukabona birakabije, man, umwana w'imyaka ingahe? Ariko ni Oya, mwiza. Ntaryoshye Namubonye, none se wamubonye udufoto bari twe? ku mucanga sha. Ahebereye ku mucanga. Ameze Ariko ngo neza. n'ubundi akunda ubuzima buryoshye n'umwana w'umukobwa ku myaka ya 30, ariko ni umusitari n'ubundi, ese wapfa kwegera None Lamine Yamal utari umusitari wawe? Ni abasitari Ashobora kuba babiri afite bari bahuye. n'agafaranga, ashobora kuba afite Oya, n'agafaranga. none se uri kumva ikindi cyaba kiri gukurura Lamine ari iki? Ariko n'ubundi Ese ko nawe agafaranga kabona kaba abakinnyi baba bakabona. Ko barenze. Ariko ibyo nta n'ikibazo, icya mbere ni uko azajya mu kibuga akawutera. Rere, wabonye ka kamoto bari Bari kuryoshya nyine, bari bameze bari neza. kugenda baryoshya buke. Ka Lamine Yamal nako Ay, kagenda ay, gakontora ay. gake gake, ko n'umwana w'umukobwa wenda mwiza. Njye ndabona wenda Lamine Yamal se, ikibazo Lamine Yamal azagera, ariko barongora bakiri bato bano batipe. None se Endrick Mbese, muri Real samufite? Iyi ngiyi wamujyana iwanyu. Ariko aruva we. Wamujyana Kibali. Bavuga ati noneho urarikoze, ibintu dukoreye nta nubwo bibaho. Baterana bakagukuba. Bavuga ati ca ibintu uzanye n'ibiboko. Umutekano yaba. Bavuga ati ca bakubonye. Aho inama y'umutekano Usibye yaba. no harufu, usibye no kumujyana, bakubonye muri kumwe mu mafoto ameze utyo. Gutyo. Avuga ati noneho Cyangwa se karabaye. akajya urigwa muri telefone yawe. Waba rutanze. Avuga ati sha, ati ibyo twari tukwizeyemo twarabibonye, ati ngaho komereza aho. Sha, Elie. Komeza wibere, muzareba icyo bizakugezaho. Sha, man, reka ngushimire cyane. Wakoze cyane, Arufa. Reka tuze guhura none mu masaha nimugoroba mu kiganiro Shingiro Evening Sport nk'ibisanzwe. Duhure kuri YouTube channel ya Radiyo Ishingiro, Radiyo Ishingiro Sport nk'ibisanzwe. Abatarakora subscribe, mukomeze muyikore, mukore notification, mukande kuri ka kazogera, like na comment, ibi byose ni ibintu duha agaciro kandi tunareba. Ubwo tubabwira ngo mukomeze mugubwe neza. Sawa sawa.